Shuti bakunze birembo ryera TV mwiriwe ndetse hari nababyutse ubu ngubo birumvikana reka tuvuge ngo namwe mwaramutse twizere yuko mumeze neza mwaramukanye amahoro cyangwa se muri kumwe n'Imana aho muherereye tubifurije rero bihe byiza kandi tunabashimira ko mwahisemo neza mugahitamo gukurikira ibiganiro by'irembo ryera TV ndetse kandi si nibyo gusa natwe twiyemeje kubaha ibintu byiza biryoshye hanyuma ikindi nuko tubifuriza nyine ibihe nkuko tubasengera uko bukeye nuko bwije ariko tukanyaruka gutya tukabazanira abashyitsi ndetse kuri mikorone Cyprien Hakizimana nkuko mumuzi hanyuma kuri kamera turi kumwe na Sam rero turagira ngo utangirane natwe uze gukurikira iki kiganiro wumva ukuntu imbaraga za Satani zijya zibata abantu ariko imbaraga z'Imana zaza iza Satani zigaca zigata agaciro byose ugasanga birahindutse rero nagira ngo nkwibutse gukora subscribe ndetse unakore na share na like ndetse ukore na comment kugira ngo ibiganiro byacu ndetse unashime ibyo dukora cyangwa se unabinenga kugira ngo twikosore ibyo byose nyine nabyo biri mu burenganzira bwawe hanyuma unasangize n'abandi inkuru nziza nawe ugiye kumva reka tugusabe rero utangirane natwe uze kuza gusohozanya natwe cyangwa se gusohozanya natwe kugira ngo uze kubasha kumva iki hariho bibi abantu bajya bibaza bakibaza ngo ese abapfumu bafite imbaraga ese babaho barakora niho tugiye gushira amatsiko turafite umushyitsi hano imbere kuri kamera zacu reka atangire atwibwira amazina ye tubahaye ikaze rero hano muri bande amazina netwa na Mujinya Emmanuel na Mujinya Emmanuel uri mwende nde ese ufite abana mo papa mbyara ni inkuru nziza ndereya no mama ni uwitonze asina ko afite abana ndabafite fite umwe ariko nditegura wa kabiri bwo ni Imana yama umugisha nyine ubusanzwe aho ngaba nabakubyara ndetse bavutse se ku mugabo ukora mwuga ki kugira ngo bagukurikire bakurikire irembo ryera TV bamenye ngo ninde navutse ku mugabo sangararagura sanga no mupfumu ariko nyine nisanga gongoko mu karere ka Gisagara murenge wa Mugombwa muri Butare niho mvuka ariko ubu nuyi nahe Kigali muri Nyarugenge ubwo rero nasanze ari umupfumu ari uwo mwuga akora ari wa mwuga akora hanyuma uwo mwuga ari kugurumva ari umutunzi wari umutunzi ari umutunze namutungiye umuryango ariko nyine hejuru y'imbaraga zabo haba imbaraga z'Imana nuko umuvuka muri abana bangahe turi abana umunani akagira abandi ubwo tugera mu icumi tugera mu icumi abakomoka kuri mama n'umunani n'abandi babiri yabyaye abo nabo yagize ngo nabita ngo ikize ngo nabo yashatse ku wundi mugore gutyo yababyaye imbere y'uko ashaka hanyuma uravuze ati n'umwuga kuki umwuga uwutunze utunze iso ndetse akaba yari we yabarereyemo akoresheje uwo mwuga kuki ushobora kubureba ukaba na wawita fake ni fake nyine ni fake nuko umuntu amenye ikintu ko ari fake iyo abonye kirenze icyo niyo mpamvu ari fake ariko narabona ikirenze icyo numvaga nta kibazo ariko aho mariye kubona ko hejuru yacyo hari ikindi kintu kirenze nibwo uwo mwuga ari fake navutse ari amateka menshi nasanze data yari afite abagore babiri bitwa Yasina umwe yitwaga Yasina ni mama hari n'undi witwaga Yasina noneho akagira n'abandi babiri barwaye ijisho bafite ishaza mu maso urumva ni amateka kugira babiri bafite ishaza mu maso na babiri bitiranywe amazina ubwo rero nyimara kuvuka mvuka ari jyewe azatamba ngo mufashe kuragura ari umupfumu nyine kurumva ngo umupfumu yagiye ku Gataro kumva ngo yagiye Tanzania umunsi umwe ibyo ni ibintu yakoraga kuko yari afite n'ingwe hari n'inzoka yari hari nini inzoka nini ishaka kupima nk'ibiro za 300 gutyo abantu baba za Gisagara buriya bashobora kuba ayo mateka bayazi baba za Mugombwa
za mugombwa hafi za mukiza hepfi yongi imukindo imukindo umukindo wa makwaza ukinda makwaza za kibirizi za butare za gisagara za mugombwa za saga gutyo ndahaze none se umupfumu yabaho ni bamuzi ni nkuko abaza ngabazi sarongo eh barahaze none uwo mwuga uriya mwuga uwo bupfumu yaje kubikuraga okay no kuva ngo harukono kubona mu rusengero avuga ngo umwana w'imyaka 12 ngo baramubatize niko mu bupfumu bwabo muri 12 beshi na beshi ba muri kabana bakababatize nero bitwa ngo nababyeyi ari bo bakurambere babo ngo baragushima uvutse kugushima rero ngo ninge bari barashimye nyine ariko hari ibyo bagenderaho urumva nari imbyujuje icyo gihe uri imbyaro ya kangahe wa na hari uwitwa Sengiyumva Sibomana niyo saba nyina Damari ndi imbyaro ya gatanu kuri papa nkamba imbyaro ya gatatu kuri mama none uvuga ko wari ubyujuje gute niba wari ubyujuje kuki wari ubyujuje hari ibintu bagenderaho ushobora kuvuga ati yenda ukasanga forumen yawe ni nk'iya papa wawe yenda nimba uri igiharamagara ugasanga murahuje nimba ari ukuntu yitonda murahuje nimba babyo bigirwamana byanyu nyine uko bishingira niko ubumeze ibigirwamana bipima ADN bafite ubushobozi bwo kumenya nyine uko umuntu ameze mu gihe akibyiringira buryo ibintu byose biva mu mitekerereze ubwo no ngo papa nari meze nkawe ijana ku ijana koko bakurikiranye amateka asanga mu bana biwacu yari yarananiranyeho mu bana biwacu niwe yashatse kwica nyogo kurere we nyina mu bana biwacu niwe yaba gutyo nangiro niko nari meze muri uko kunanirana abari wo wahitamo ufite imico nk'iyo ngiyo ntiyabiraga abari wo wavuga ati ni ngiyewe niwe nzaha iyi karande si wo bivuga nawe arabitegekwa koko ndibuka akimara kubitegekwa mu myaka 7 nibwo natangiye kujya njya umutwe buri tungo ryose ririwe bivuze ngo barya ihene barya ifi barya iki nkarya umutwe barya inkoko nawe urumva umutwe w'inkoko ubwo rero umutwe nkaba niwo nemerewe gusa ubwo nta yindi nyama uko baziteka niyo yaba ari ihene ubwo ikazashira ari umutwe nemerewe gusa ibyo byasobanuraga iki mu isi y'ikuzimu bya mu isi y'ikuzimu byasobanuraga nyine ko ari jye mukuru nubwo abo bana aribo bakuru ariko ni jye mutwe wabo ni jye mukuru nyine mu isi yabo yari jye mu mbumva ni igitambo cyabo ni jye wakiryaga noneho bo bakazigara barya ibikurikiye bakarya ibikurikiye none ibyo bintu wabibayemo igihe kingana iki mbere yuko tuza kubyinjiramo kugira ngo tumenye uko bikora n'abakurikiye irembo ryera ni ukugira ngo tuvumbure imigambi ya shetani ibijya bikubaho na bya bindi bajya bakoherereza n'ibyo bagira turaza kumenya imbaraga ziza kubikuraho nabyo wabibayemo igihe kingana iki wabibayemo kuva mvutse urumva nabivukiyemo ndangije mbivamo mu myaka 20 urumva imyaka 20 nabibayemo ni myinshi ubwo iyo mvuze imyaka 20 ishobora kuba ari n'umwe ngo mavuze kugeza igihe umwami Yesu mwakiriye nibwo naba naravuyemo nkazerera nkajya hirya ariko numva nari nyiri mu izo mbaraga rero nabivuyemo nakiriye umwami Yesu imyaka 21 irashize nubwo ntari bukubaze cyane wenda kuko naba mbaye nk'utaru baye nkutarutse uwakiriye umwami Yesu nta zindi mbaraga zindi waje kujya uhura nazo zijyanye nayo mateka zikomeza zigukurikirana ijijwe udakijijwe n'ubundi uba uri uw'Imana ku isura uri wa Satani ku mutima ubwo rege wabaye wa Satani ku mutima ziraza na Yesu yaravuze ngo umuntu ngo ni uwa so Satani bivuze ngo iyo so ari Satani ziraza bimwe mu byo mwatubwiye ko iso yari afite imbaraga zikomeye zatuma agenda ku rutaro zatuma aguruka ukuntu baba baza kuvuga bakegerana utwabo nyine urumva hari ukuntu umwana aba ari umwana arebera ibintu nk'hariya ariko ukabona nyine hari ukuntu yigeze kuko ntabwo bagurukira aho bari bose babonye hari ahantu baba bafite nimba ari mu gikari bajya
akajya mu gikari akavuga ibyo avuga agaterateranya utwiwaterateranya ukabona arabuze nawe byerekanye no kukabika ndabizi ko bagira inzu za nyakatsi baba bafite inzu za nyakatsi babikamo ibyabo byose yaba imiti none se ubwo wambaza ngo iyo nzoka yabagahe neza wambaza ngo iyo ngwe uyiwe yabagahe muze ngo buri kintu cyose kiba gifiteho kibitse nyine ubwo nicyo nagombaga kubaza nk'iyo ngwe ubunini bwayo yaganaga iki Bonine bwa yajyaga yanganaga n'inyana kanyana noya itarakura ntabwo ibikwa iragenda ngo yagiraga igishanga ahantu bahitaga kwa Squaridi harimo igishanga shanga kinini niho yiberaga yakundaraga no kumerekeza ninjoro kumwe abana baba bataha ninjoro ikamerekeza kangeza mu rugo kongera kwisubiraho yirarira bari ibintu biba bikaze cyangwa cyari igisimba nawe tutazi n'uza bwoko bwacyo Oya yaringwe yaringwe ariko mwizo mbaraga ibifite ubushobozi bwo kuba ubusa ibifite ubushobozi bwo kuba ubusa cyangwa kuba ikindi kintu sobyo koko ari giye wajyaga kono kabana nk'imbwiraje ikaza ari ikibwa ukabana kibaye umuntu kumva umuntu aje ari injangwe inturo ukabana kibaye umukecuru bwana mpamba inturo n'imbwa bizira kubi wanje nibyana hagera niyo nayibona itembera mita nirukangana n'umuturanyi uyitunze mbona nazi ya kwemera imyemerere si mbivugaho ariko ndakireba buri munsi nkibuka none iriya nzoka yose nzoka yabaga ahantu hitwaga mu gishanga mu mugano yari itandukanyaga sagana ahitwaga sagana mugombwa iyo nzoka yabaga mu mugana n'igihe hagaraga no kwiteme yigeze guhagarara kwiteme rimwe abavisaga babura uko baza kuko mu ngombwa niho hari ivuriro niho hari ivuriro hakaba n'amashuri yigeze guhagarara kwiteme abavisaga babura uko baza bagera bahamagara polisi barahurura bajya guca hirya baje polisi nayo inani buri kikora isubira iragenda inzoka iza kuhikura ntabwo wayitinyuka yari nini ari ikintu rebo kabana ari cyo rebo kabana ni wapfa kuvogera ukajya ubona si ikishyizaho ku buryo ushaka kubona inzoka ukibaza yenda ubonye inzoka mu gatenga ishobora kuba ingana na za pine za modoka y'ibimashini ukibaza inganye nka pine y'imodoka y'ibimashini mu gatenga ite kukitishwe ikagera ku rwego kuba yakurikangana n'imodoka y'imashini aho rero uyu nk'umuntu utekereza ahita atekereza igeza ahite kuki yavuye mu nzira banana ni ikintu kiba kitihisha kuki kivuye mu nzira kikaza kuba kiraha ubwo rero uyu utekereza aho ushobora kugenda gake none sababwiwe n'iki ko ari iya nuko mbizi nuko umuntu abasanzwe abizi yazaga kubasura nawe ukaba wayisura umuntu nuko abasanzwe abizi ko ihari nyine ni nk'uko nakubaza ubwiwe n'iki ko iyo hene ari iwanyu none se ubwo ngubwo nka muzehe yagendaga kureba aho ngaho yahavuye ite yaje kuhikura bisanzwe nyine irigenderaho ariko muzehe hari icyo yakoze aravuga yigiraho yabaga oya nayo ubwawe yagiraga umwanya nayo yaratekerezaga rega burya ntabwo iba ariyo hari ikintu abantu akajya kumva ngo narose ibi ngo narose ibi ntabwo aba ari byo ntabwo iba ariyo buriya aba ari nk'ikindi kintu ushobora no kuba ubona n'inzoka iryamyeho kajya kubona ko ivuyemo ikindi kintu ngo rero nayo ibi ifite imbaraga ziyisunika ariko ahagahataho simvuga izo mbaraga zisunika n'imbaraga z'iki ngo abantu bagire ngo yenda hari imbaraga zibaho zirenze imbaraga zo mu ijuru aho nticyabanza kureba izo mbaraga zibaho noneho duturutse ku muzi kuragura iso yabikoraga te akagira gute se abantu babonaga babyitabira ese aho umaze gukirizwa abonaga bya bintu byari ukubeshya ari agahinda kenshi ifite na nzavuga ikindi gihe ariko barabyitabiraga hari abo yavuraga hari abo yakizaga ariko hari n'abamunaniraga ariko kenshi na kenshi n'abo yakizaga afite imbaraga z'ibintu ziterura nk'umwana nimba aruzanye zikamugukura ku bibero zikamujyana mu gisenge bikavugana bakavugana ukabyumva ariko ntabwo ari ugupfa kumva biterwa n'imbaraga noneho byarangira
wa bakamukuzanira bimubwiye nimba akira cyangwa ari buze kubaho yarafite imiti y'amoko yose aratangaga benshi barakiraga bakaza gushima bazana ihene zibara rimwe bazana inkoko zibara rimwe bazana amaturo y'inzoga bagira gute umva ntago bashima batakize byabagaho byabaho se birakaze hari ukuntu buri mupfumu buri abafite tekinike yiwe yo kuragura hari ukoresha nyabingi hari ukoresha n'ibitega sibyo noneho uwo papa we yakoreshaga imbaraga zo kuraguza inzuzi n'utunuko duti izo nzuzi hari ukuntu zavugaga ashobora kuzabivugaho ikindi gihe kuba uruyuzi ruhuye n'urundi ibyo byavugaga kuba bitanye kuba zibyinnye byasobanuraga byinshi kuko urumva yaranyigishaga numva kenshi na kenshi nabaga nicaye mu maguru ye akabikora ndimo mbyiga abandi bana badahari kugira ngo nzabashe kubimenya icyo yarashigaje gusa kugira ngo ufate password bimbe mu maraso wari umuso ku ntamba rero niho Imana yigaragaje bibakunde kuntu ariko wari umuso ku ntamba kuko bamaze kukunaga bakumuritse nimba n'indasago baziguciye cyangwa arandi magambo bagutongere bakubatije kuva uwo munsi utangira kuyoborwa n'izindi mbaraga ubwo rero Imana yafashe izo mbaraga zitaratangira kunyobora naratambwa ku mugaragaro ariko narigishijwe umwuga umaze kugira gute se nukuhe kuri kubirimo mu by'ukuri umuntu wagerageje ukabyigishwa ukuri kubirimo ikinyoma kibirimo ni ikihe kenshi icyitwa umupfumu ijambo umupfumu byonyine bisobanura ikinyoma sibyo cyangwa guteka umutwe noneho ukuri ko ni uko Imana ariko iyo hajemo ijambo umupfumu ni ikinyoma ahubwo noneho hari ikinyoma gisa nk'ukuri kikaba si ukuri ariko kigasa nk'ukuri bivuze iki bivuze ngo ni ikinyoma gishobora gukora iby'ukuri kwa gakoze ariko kigakura icyo kintu kidakwiye kugikora abantu bakaza bakaraguza bamara kuraguza hakabaho imbaraga ubundi Satani kera bavugaga ko Bibiliya ivuga ko ari se w'ibinyoma bora guterura ubupfumu nkabyita ukuri naba nise Satani umunyakuri kandi ari umunyakinyoma ahubwo akusanyiriza ibinyoma bye hamwe kugira ngo abashe kubibyazamo umusaruro wo kuyobesha abantu aha rero niho imbaraga ze zikusanyirirwa ataraboneka imbaraga z'Imana zimuconjagura ku muntu we icyo gihe aba akibyita ukuri kuko umupfumu yitwa umunyakuri none iyo hagaragaye imbaraga z'Imana zisenya ukwitwa gukuri k'umupfumu nibwo abakurikiraga umupfumu babona ko nta kuri yari afite ahubwo hejuru ye hari umunyakuri ayo mabanga yatubwiye ayo mabanga y'ibinyoma bakoresha nayahe gutyo okay baba afite uhereye kera cyangwa reka ndeke kera kuko nduwavuba uhereye igihe cyanje nasanze baragura noneho mu kuragura ukumva bafite nabo abo babaza ukumva ngo bafite aho babaza wakurikirana amateka yabo ukumva bafite igisekuruza cya kure cya karande cyangwa bahawe kakondo yabo noneho aho ngaho hari ukuntu byaje kubaho bitangira ari imiti isanzwe y'ibyatsi runaka n'ibiki byose no muri Bibiliya bazakubwira ko muri bari aba Yesu bavuga muri Bibiliya wari witwaga Bari Yesu we ngo yari umukonikoni noneho aba bakonikoni nokonikoni uko mbyumva ni igihe abantu bafashe ibintu bakabiterateranya bikaza kuvamo ikintu aho niho umuntu aba yakonikoni fashe ikintu aragiterateranyije kivuyemo ikintu noneho hari imbaraga z'umwijima Satani ahereza umurindi umuntu wese umukoreye numva hamwe n'umu ushobora kuvuga ati fasha umwanzuro wo kwiba gusa atari ukuragura Satani agahitamo umurindi w'uburyo mbigihangange mu Rwanda mu kwiba ahangaha arazanyigisha ukuntu basimba ibipangu ukuntu barasa ukuntu batwara inkota ukuntu baniga umuntu ku rwego rw'aho mbaye igihangange mu bujura
noneho umupfumu nawe iyo yafashe umwanzuro wo gukorera Satani cyangwa izo mbaraga zikusanyirizwa hamwe kumwuzuzamo imbaraga z'ukuntu azabigenza. Nibutse abantu benshi bakunda gufata Satani nkaho ari umunyantege nke cyane. Yesu yaravuze ngo na watera umunyembaraga na watari umunyembaraga, bivuze ngo hari imbaraga Satani afite zo gushukisha abera ngo ababone uko bakura mu byizerwa. Izo rero nizo aterateranya kugira ngo azihereze umuntu bajye baza bavuga ngo bagiye kwa mupfumu, ariko mu by'ukuri byarimo bakorwa barimo barabikorerwa na Satani. Noneho umupfumu we ni umukozi, nk'uko ujya wumva bavuga ngo hari umuhanuzi w'Imana uzwi uri ahantu, umupfumu rero nawe ni umukozi. Ntituragera kuri point. Ibinyoma byabaga birimo kuko ziriya nzuzi bazitera hari ahantu abantu bajya kuraguza, ariko ugasanga barabeshya mu by'ukuri kugira ngo babirize amafaranga. Nicyo kinyoma tugira ngo tutu. Ikinyoma gikomeye cy'umupfumu nuko ikimunani yadahakana. Ariko bivuga ko hari n'ibyo ashobora. Hari n'ibyo ashobora. Ariko hari n'ikimunanira. Kandi nta ubwawe aka kanya ushobora kuvura umuntu inkorora. Ariko bagutuma kumuvura malaria bikakunanira. Shavuga ati inkorora ateranye ibidimu n'itungurusumu n'ibicyunwe, icyo gihe akakira. Ibyo rero ushaka wabisyo kazaba umupfumu. Mu by'ukuri ubupfumu ni ugukusanya bwa bumenyi runaka ufite bw'ikintu ukaza kubwiyitirira. Uyu nguyu rero ntabwo ikimunani yahakana, ahubwo kenshi na kenshi abantu barahagwa akaba yaterateranye byica umuntu yibwiraga ko arimo nako uwo muntu azingari kuvurwa, kuko ubuzima bw'umuntu umupfumu ntacyo bimubwiye. Niyo mpamvu rero we afata bwa bumenyi azi, niyo yaba yarabwize mu ishuri cyangwa yarabubwiwe n'abantu akamukusanya mukaba bwakora imirimo. Noneho nyuma y'uko haje imirimo irenze bwa bumenyazi, ikinyoma kibamo gikomeye napfa kuguhakanira ngo igendere. Oya, ahubwo araterateranya ukajya uhora ugaruka. Abo ni abapfumu bano babyiyitirira. Noneho haba abapfumu burya baramoko menshi. Noneho habaho n'umupfumu yemeye kuba umukozi wa Satani, sibyo? Akorana n'imbaraga za Satani, ashobora kujikuzima mu gitondo akagaruka nimugoroba. Mbega wa wundizwe uyu nguyu rero we. Ese ko kwikuzimu habaho? Kuzimu ni inaha. Ni inaha he? Kenshi na kenshi nshobora kuvuga ngo kuzimu habaho, urumva? Ugasaba kuvuga ngo hari abantu benshi bazi ko kujikuzimu ngo umuntu amanuka, ndetse ni na benshi barabizi ko kujikuzimu ngo nabonye ngo amanuka. Ariko inaha ku isi niho intebe ya Satani iri. Noneho ikuzimu ni mu mitekerereze. Kenshi hari ikintu bita ngo ni intambara yo mu mwuka, sibyo? Nk'uko usho umuntu ashaka kukubaza ngo mu mwuka ni, ugasanga naho ni inaha. Noneho mu ntambara yo mu mwuka usanga umuntu ashobora kuba ikuzimu ari n'inaha, wowe ukajya umureba ariko wari ikuzimu. Hari sinzi uburyo ajyayo, sinzi uburyo ajyayo. Hari ukuntu hari imbaraga Satani afite zikomeye. Imbaraga Satani afite harimo kuba yasatura nonaha akagira icyo ashatse kwagira. Harimo kuba yaca mu gikuta hano ukabona gusanza. Aho rero buri muntu aba afite imikorere n'imikoranire baza kugirana. Ariko imyitekerereze yanjye n'imyizerere yanjye kenshi ko usanga umuntu muri kumwe adahari, muri kumwe ari n'ikuzimu, sibyo? Ntabwo wamenya ko ikuzimu ari aho basatura bakamanuka, kuko Satani ni umwuka. Ni umwuka mubi ukorera mu mwijima, kandi mu mwijima ni mu muntu imbere, kandi mu mucyo ni mu muntu imbere. Igihe wakiriye Imana muri wowe haba mu mucyo, igihe wakiriye Satani muri wowe haba mu mwijima. Noneho igihe ibitekerezo by'umuntu na roho y'umuntu bikunda kugira ahantu bijya, iteka n'iteka. Iteka n'iteka hari igihe kesho zabibara mukurota ugasanga uryamye ku buriri hano turi mu gatenga,
ariko urose uri nko mwirimba hano sibyo aha ngaha yo no bakubwira ngo ni umuntu w'imbere umuntu w'imbere umuntu w'imbere agira imikorere ye ashobora gukorana n'Imana ashatse ashobora no gukorana na Satani mu gihe abishatse ubwo bishatse kuvuga ko ikuzimu ni mu muntu no mwijuru ni mu muntu no mwijuru ni mu muntu eh kandi ko kuzisuga ubwo umuntu ashobora kuzabirambura hagiyeho kwa kuzima abantu bavuga kwa nonaha wumva ngo umuntu ngagiye kuzimu ngakinguye ngo yamanutse kuzimu sibyo ibyo ni ibyabo bavuga dore ko ntaranajyayo eh none se papa wawe yaratara gutembereza ngo akujyane aho hano we yarabwo nawe sinari bwamubona ajyaye kuzimu numvaga yagiye Tanzania yenda agiye kumukuhura n'abapfumu b'ikibungo yagiye guhura n'abapfumu ba Tanzania ariko by'ukuzimuho sindamubona ajyaje sinari none se iyo nama y'abapfumu ibaho igamije iki nama abapfumu baho nk'uko bavuga ngo ni nk'uko urabona ubutwara kishijwe sibyo twarakijwe turabarokore aho kajya kumva ngo habaye inama y'amadini sibyo ni ukugira ngo bakorere umwami wabo none niyo nama y'abapfumu nayo ni ukugira ngo bakorere umwami wabo urugero ese abantu ko barimo baratogana ngo tubaragurire bimeze bite mugeze hehe umwete shate ntange yarubaza afite iki kirwara biranga ati nubwo namushwayitse akagenda ariko ntabwo namuvuye mu byukuri aho rero niho bavana imbaraga zo guhuriza hamwe kumenya nimba indwara ije utabasha kuyivura uzampamagare yenda ngo urushe ubwenge nk'uho umutuma kuvurira aho rero niho bahuriza hamwe ku bapfumu bagakora ni inama zano habaho inama se hatariho ubumwe bwabo habaho ubumwe bwabo bakasurana bakaganira umwe akaba yubaha mugenzi we hari n'igihe barwana hari umupfumu rutero guri iwacu yajyagaza bakarwana ukabona agacurama n'agaca nyuma birarwanira nko mu rutoki noneho papa n'uwo mugabo barimo binywera inzoga sibyo noneho ba ukumva bo bishimye bari mu kirori maravuga ati ndakunesha ariko ubona barimo basangira ariko ari agacurama n'agaca birimo birwana noneho agaca kakubita agacurama agatara ati ngo zirinde icupa turanesheje aho rero numva bo baba bafite imbaraga zabo bakoresha runaka urumva noneho agacurama kakubita agaca ati nange uranesheje eh aho rero iyo agacurama kajyaga hejuru agaca kagiye kukica nibwo basekaga bagaserebura agahita avuga ati ndekura ugahita ubona agacurama karekuye iki agaca ariko bo babikora biganirira bicariye nk'uko twicaye ariko ibirwana biri hariya aho rero bivuze ngo numva ni ukurenga imbaraga z'ubupfumu bw'ikinyoma ukinjira mu mbaraga za Satani nyirizina aribyo bakunda kwita ngo kuba waba umusatanike umusatanike umukozi wa Satani uko wakora nk'uko Satani arimo akora ukaba umwambasaderi wiwe birakaze bisaba igihe kinini n'igihe kinini noneho ubwo aho imugombwa bari bazi nyine kwa Andereye niyo wajya ejo bundi wawe ntabwo iryo zina rirasibangana ntabwo rirapfa gusibangana bari bazi kwa Andereye Andereye yari umupfumuzwi akundaga kugendana inkoni yapimaga metero ebyiri akiyicarira mu kabara kwinywera aho rero urumva ngarutse kuri rya jambo ikuzimu ashobora kuba hari abagiyeyo bavuga ngo bagiyeyo bavayo ashobora kuba ari abageze gute ariko abajyayo mu mubiri gutya ni bake sibyo nanubwo mbikurikirana ngo mbishikire abajyayo nk'uko tumeze gutya kuko tugize tumanuka tugiyeyo aho baba batega bakajyayo aho byaba byoroshye ni nko kujya muri Amerika nibyo nahereye kare nkumbwira ko nta muntu ujya kwigi nta muntu ujya kuzimu ngo ajyane y'umubiri sibyo kuko umubiri ntabwo wahagarara kuyigi bivuze ngo hari ubundi buryo baba bagiye sibyo noneho ubwo buryo bakimara kubwinjiramo bamaze kugera ikuzimu sasa kugaruka rero mu bumuntu baba bagarutse ku isi gusubira mu bumana babasubiye mu mwuka bivuze ngo mu bice bitatu bishobora kugira umuntu kugira ngo abe ari umuntu ari we
sabyo harimo guhindurirwa kuba yaje kuzimu binyuze mu yonzira guhindurirwa kujya mu ijuru binyuze mu yonzira no guhinduruka kuba uwariwe mu gihe yakiriye kuba mu mubiri we noneho nabwo umuntu yagendera kwiginga gikuzimu ahubwo hari baraga zimukoresha zikamuhindura ukunde kuntu zikamuhindura undi muntu sinzi nimbaho ubyumvise urugero nka bimwe nahereye nkumbwira umuntu aje arimbwa iciye mu rutoki nimbwa ariko ihise hinduka umuntu yicaye ku ntebe nk'umuntu w'umugabo ahurumva uwo muntu nubwo ari ku isi mu byukuri ntabwo ari ku isi sibyo nubwo tumubona ku isi mu byukuri ntabwo ari ku isi ahubwo ari ikuzimu sibyo ahora byumvise we ari ikuzimu nubwo waraje nimbwa ariko arongiye ahindutse umuntu ese ndibaza ubu umuntu nk'ukumeze uwakubwira ngo aka kanya ube nk'inka byagukundira aha rero bisobanuye ko wa muntu aba atakiri mu bumuntu wa muntu ushobora kujya ku igi akajya ikuzimu iwe aba atakiri mu bumuntu aba ari ikindi kintu agera ku rwego rwo kuba yahagarara ku igi rikamanuka yarabaye ikindi kintu aho rero una nuko na numva nagusubiza nagusubiza ko umuntu nyamuntu atagikuzimu ajya kugikuzimu yabaye ikindi kintu eh okay hanyuma ni gute rero ugwanza umurage wa so ukaza kuki wabyanze nabwo nabyanze nabwo nabyanze ahubwo ni imana ya yabikoze koko sinari bwagira igihe cyo kubyanga nari mbikunze haro numvaga ndi intwari kuba bavuga ati uyu niwe uzasimbura nari umudakorwaho numvaga ndi intwari wacu numvaga ndi umuntu ukomeye wacu ariko imana irahaba ndibuka abapfumu ba Kibungo abapfumu ba hariya za Tanzania na hehe bari buterane kugira ngo wa murage nk'ujyemo neza nibwo haje kuba imbaraga z'Imana ashobora kuzavuga ikindi gihe kuntu zaje koko zaje mu mateka nanone maremare kugira ngo sintambwe uwo munsi abapfumu bagenda batanambye kubera ikintu Imana ikoze ariko igikora ntazi ngo ni Imana igikoze izo nitwazi twazirengaho tutazivuze kugira ngo tubone icyo dupfundikiza abantu bamenye imbaraga z'Imana dushobora kutazirengaho ariko yenda hari imbaraga zabayeho n'izihe habayeho ko ku munsi bari baterateranyira ariwo munsi wo kuba ndi mvugete kabisa njyewe ngiye gutangira kuba nafata umwuga wa data nkaba nakora izo mbaraga nkamurikwa nyine nkongeye nkava mu kubo muntu nkaba ikindi kintu sibyo aho niho Imana ya yitamuruye urumva yitamuruye data arabura abuze rero ntabwo nari gutambwa atageza ate adahari ubwo buryo yabuze niyo mpamvu navuze ngo tuzabivugaho ikindi gihe we yarabuze nyine muri uko kubura kwiwe ndi butambwe kuwa kane kubura kwiwe niho haje kubaho ko abapfumu batahira abo bakanywa inzoga banywa bakarya ibyo barya bakagenda ni ntacyo bagikoze aho rero niho nabaye nkurokokiyemo gake ndongera nibera wa wundi wahuye ute n'Imana byanyuze muri byinshi nabanje kujya ku kuboko umuze guhita mbikirara nyuma yo kubikirara mbikirara cikaritsiye ababyeyi babaho mbaho ndipfubye ari ntabo ufite hari n'ukuntu byagenze na mama arabura nyuma yo kubura oyawe si yamyuka yaburishijwe nyine n'isi ese yaramutwaye ukuntu ubwo nzabivugaho noneho nyuma yuko mbaye ikirara haza kubaho no kuba umujura abo ntangira kujya niba udushyimbo dusheke tw'abantu n'inkoko z'abantu ariko nza kuba ruharwa kubera guhura n'abakomeye b'abajura nyuma yaho niho haje kubaho kuba kubumba inkono rero
urumva ni amateka maremare nyuma yo kubumba inkono haza kubaho ko twibye tugahungira Burundi duhungiye Burundi tugarutse mu Rwanda sanga ya dosiye yanjye yo kwibira cyahari nibwo nahise nurira ikimodoka gitwa makara nzi naha mu Kiyovu naha mu Kiyovu baranzi ngeze naha mu Kiyovu haje kuba ubuhamya bwinshi cyane cyambabaje ngeze Kigali no kubona ari inzo ngaje nyakire ariwe yanjyanye mu mbobo kukubitwa no kunywa umugi mu mbobo hari yaza mu gishanga cya Iraq bamwitaga Nyandwe aho rero ndakomeza bizabo byaba ari ubuhamya bwinshi no ibyo bivuyeho niho haje kubaho ko mba umusitari rero sasa umusitari nabanje aragenda niga karate ngeraho passing anwari nyuma yo gupasinga ntwari mbo musitari mbo mubyinnyi nkajya mbyina ku rwego rukomeye nyuma yo kuba umubyinnyi habaho kungura indaya ku muso kugura indaya nibwo navuga ngo iyo ndaya hari indaya yitwa Gakibeyi niyo ishobora kuba ariyo yamaye agakiza Imana yanyuzeho kugira ngo nyizwe kuko iyo ndaya yitwa Kibeyi nayo isohokanye njyana Masaka Masaka hari akabari bakitaga mu ngaryi kare munsi isoko ingagi ari ebyiri zimeze nk'izuhura gutya kare Masaka turagenda turahanywera tumaze kwanywera mu iryo joro nza gusinda rumva nabaga nanyweye n'imogi nyinshi na za mugo nkubitamo n'inzoga aho rero maze gusinda nibwo haje kubaho ko nasinziriye ku ntebe nk'uko nicaye maze gusinza rero iyo ndaya nari nambaye inkweto cyo gihe twahitaga ngo ni kece iyo nkweto nari nambaye inda yaraje ikuramo irayitwara ikuramo ni kofe irayitwara na byose iratwara n'isaha isigira uko nguko amasogesi ariko mu masogesi nari mfitemo icyuma kirekire cy'inkota iyo niyagitwara nyine ndakigumana ubwo mbyutse mu gitondo mu rukerera mbona na nkweto nambaye bonye na nkweto nambaye mbona nduko nyine ariko nari mfite dredi zihenze zari nk'ibihumbi 60 zimeze neza ndi umusitari umeze neza nyine nambara za buringi buringi inkweto za Nike meze neza noneho haje kubaho ko mbyuka nsohoka mu kabari ndatembera ngeze hepfo sanga yandaya yigiriye mu kabari kandagaswi kari ruguru y'ahantu habi ibishanga n'ibiraro byabari abayobozi nyine bafite inkari none ndangije ndayibona hari abakuru d'office bambaraga imyenda itukura nibwo bari bamaze iminsi bakiza nyibonye rero urumva habaye intambara aho ngaho habaye intambara n'icyuma nabyo bimera nk'ibishaka kuhateranirwa aho ngaho ndamubwira ati ndakwica nutamereza inkweto zanjye nutama amafaranga yanjye arambwira ati inkweto naziriye baguhanga ati 20,000 urumva inkweto bahaye 20,000 ari caguha yari inkweto none arangije ati mpereza se basa amafaranga yanjye mama kenya ndatoroka nabo ndabacika urumva nabyo ni ubuhamya bw'ukuntu nabacitse ndagaruka ngeze hirya ndavuga ati shobora kuba bankurikiranye koko hari umumotari natunze icyuma ku izosi ndavuga ati nyirukankana urahagarara ndakigutera yirukase shishi itabona ageze imbere ndavuga ati hagarara mpita mvaho fata undi uca za kabuga urumva uwo muntu amuhagaritse amaze kugeramo mu gishanga noneho mifata fata undi uca wa muhanda wo hasi usubiza za kabuga ngaruka n'umundi za Masakari ariko ntumvaga mu bwenge kuba narihorera ku iyo ndaya bitameze neza aho rero niho nari urusengero rwa ruri hepfo ariya mwe wakaretsiye niho hari agakobwa kananutse karekare karimo karatega igitambaro ariko urumva icyo gihe nakoreshwaga n'izindi mbaraga ngo nari narazakira nibyo cyane nari maze kuba umusore w'imyaka 21 na ako gakobwa kemo gatega igitambaro nyura mu muhanda mu muhanda urumva nari nongeye nigura kandi gakweto ndakambara nyuze mu muhanda ako gakobwa karampetse muri make karateruye kakubita mu mugongo gahita kanyirukankana no mu rusengero hari umuvuga w'utumwe n'umubwiriza kanjugunya mbonye uburyo mvuga kuntu nacitse izo mbaraga kuntu nazirwanyije nkazinesha nk'abandi wundi we kuntu naje gukora ubukwe nkabyara n'ibindi nago nabashije kubivuga simvuze kuntu umuntu yazicika mu gihe zimuriho simvuze umuntu uraguza kuntu yaba hataraguza simvuze ikinyoma noneho nyirizina kimbitse cy'umupfumu bakoresha ku isi yose babazananyeho ibyo byose simbashije kubivuga
ubwo rero mbanzagaruka kugira ngo tubiganireho tubihuze neza n'agakiza kanje ku uyu munsi noneho n'imbaraga z'Imana n'imbaraga za Satani Satani wamugereranya n'inzovu n'urushishi koko Imana imbaraga z'Imana ni nk'izi inzovu za Satani ziba zimeze nk'iz'urushishi urushishi rushaka rwakandagira inzovu ishaka akandagira urushishi karutwara mu mano ubwo rero nuko ibyo byose tuzabimenya murakoze reka rero tubashimire umwe mudukurikiye tunabifuriza umugisha w'Imana n'ubundi kuri ubu buhamya mumaze kumva tuvuga ngo muzongera mukomeze n'ubundi kugenda mubwumva hari ibice bisigaye by'ingenzi rero nabyo tunagendereye kugira ngo abantu babone uko babohoka kuko nawe azatubwira uko yabohotse n'uko Yesu yamufashe ndetse n'imbaraga zagiye zigaragara muri icyo gihe ndagira ngo dusengane Imana rero shuti bakunze birembo gera TV naho ubutaha kandi turabakunda tumukomeze kugira ibihe byiza mudusuhuriza abo muri kumwe mubabwira yuko nabo tubakunda Imana nibishaka tuzamenyana nabo reka tusenge Mana turagushimiye kubw'imirimo yawe myiza tugushimiye no kugira neza kwawe uri Imana isumba imbaraga z'abapfumu n'iz'abarozi n'iz'abagenda ku rutaro n'imbaraga z'uburyo bwishi izo zose uraziruta rero twemerere ubane natwe tugirire neza kandi umwuka wawe akomeza gutemberera muri twebwe urakoze yuko icyubahiro kikomeza kuba icyawe mu izina ryera rya Yesu Kristo amen amen.